uyu munsi mubona ko twatembereye muri Uganda, muri zoo kandi safari kandi muri Uganda, urabona ko hirya hari inyamaswa zigiye zitandukanye. Ngira ngo niba ushaka ko utembera kuri bimwe na bimwe tutatuzi cyangwa se harimo ababizi n'abatabizi, ariko nagira ngo dutemberemo gakeya turebe mbereke zoo na bimwe muri bimwe bigiye bigize nk'inyamaswa n'andi bashaka tuzi kubona uburyo bigiye bitandukanye. Duhereye aha ngaha ku muryango waho, aha ngaha niho winjirira tujya kuri entrance, ubundi tugiye gutembera mu bigiye bitandukanye kugira ngo ubane natwe kuri subscribe bayifashe no kugira ngo ukomeze ibiganiro byacu. Reka rero mu buryo tugende tubara mu bigiye bitandukanye, reka dutembere duhereramo hano tuzenguruke yose tubereke bimwe na bimwe cyangwa se ibyo mu bigo bitazi bikomeye cyane. Tugeze ku gice Tiger zituyemo cyangwa se izo Tiger zigiye zibamo. Izo turi kubasha kubona hano hafi ni ebyiri, ziri ku kintu kimeze nk'urutare rwubatse, ariko ubona ko ari rwo bakoze bubatse. Imwe iri hasi indi iri hejuru. Munsi yaho aho ziri ubona ko hari ikintu kimeze nk'aho barafokasi neza, wagira ngo ni amazi, zishobora kuba aho zinywera amazi. Urabona ko rero ni izo isaha cyane, ariko twabwira kuri Tiger nibyo ngicyo, hari ahantu inywera amazi, ibindi murareba ahantu iri ku kibuye bagiye bayubakira, harimo n'ahandi ziba ari nyinshi. Uko mubireba rero murabona ko dukomeje ingendo muri ya parike cyangwa se muri zoo ya Entebbe. Niho turi mu mujyi wa Entebbe, tugeze noneho aho intare ziba ziri cyangwa se lion. Murabona ko naho aho ziri, izo bashyize hano hanze ni intare ebyiri. Uko bireba ubona ko ari intare y'ingabo n'iy'ingore, ziri ku tuntu twubakiye, niho zikunze kuba ziruhukira. Ngira ngo niho tuzisanze, sinzi ikindi kumva, ariko ndabona hari ahantu naho hubakiye, hari n'izindi zirenze imwe. Hano hari ebyiri mbona nkuru cyangwa se nini, ndabona ko ziryamye ziri kuruhuka ziri gukina. Nta byinshi nazivugaho, ariko icyambere ni uko muba mwazibonye, urabona ko ni ibintu byiza. Murabibona rero, n'ubundi twakomeje tugeze noneho ahari leopard. Ngira ngo abantu benshi bakunze kwitiranya ibyo bita Tiger n'ibyo bita leopard. Aho twahereye bwa mbere hari inyamaswa bita Tiger. Uyu munsi rero aho tugeze kuri uyu mwanya n'ahari leopard. Ngira ngo aho bitandukaniye, ndabona ishobora kuba leopard ariyo inyamahane kurenza Tiger, kuko ahantu Tiger ziri ntabwo hasakaye, ariko leopard ahantu iri hubatse neza na senyenge zifunze,
kandi no hejuru harasakaye, bisobanuye ko ushobora gusanga ari inyamahane ishobora kuba yasimbuka cyangwa se yagirira umuntu nabi mu gihe runaka. Murabona ko rero ni urugendo rukomeye, reka tukaba tugenda tubereka byinshi bigiye bitandukanye. Aha rero nk'uko mubibona naho hari amoko agiye atandukanye y'inyoni, hamwe ntabwo nzi amazina yazo, ariko murabona ko ni inyoni zigiye zitandukanye. Harimo inyoni ikunda hari ukuntu yizamura, nubwo mbona ihagaze itari kubikora, ariko hari ukuntu izamura ugasanga igize amababa menshi cyane cyangwa afite amabara atandukanye. Murabona ko rero naho harimo amoko atandukanye y'ibintu umuntu yababwira, by'umwihariko iriya muzi ikunda kuba yazamura umurizo ukajya usanga imeze nk'akantu yubatse ukuntu gafite amabara menshi kandi meza. Aha ngaha nicyo umuntu yababwira kuri uru ruhande. Turacyari muri Entebbe Zoo cyangwa se muri iyi parike murimo murareba aha ngaha inyamaswa zigiye zitandukanye. Turabereka zimwe mu zishoboka kuba umuntu yazibona hafi cyangwa se izitari kure yacu. Urabona ko aha tugeze hari icyo bita sevokati cyangwa se mu kinyarwanda bayita imondo. Ijya kuba nka leopard ariko si leopard, ikajya kuba nk'ipusi cyangwa se injangwe, ariko nanone ntabwo ari yo, kuko iyo ibaye nini kurushaho irimo hagati, si nini nka leopard ahubwo, ariko ntabwo ari ntoya nk'ipusi cyangwa injangwe. Murabona ko nako ku ahantu ziba ziri hasa naho hubakiwe. Murabona ko ni inyamaswa zigiye zitandukanye z'inyamahoro nk'uko mubibona. Reka twe dutemberemo turebe n'izindi zigiye zitandukanye tuzibagezeho. Murabona ko rero turacyatembera. Intare twazifatiye kuri sayidi yo haruguru, ariko sayidi yo hepfo ntigaragara neza. Murabona ko noneho ya ntare y'ingabo yavuye aho yari iri haruguru, iraza iba yiryamiye hano aho irimo irakina, yiryamiye ku ipine riba riri aho ngaho ritunganyije. Murabona ko inyamaswa wayireba yayita inyamahoro, ariko tuzi ko ari imwe mu nyamaswa z'inkazi. By'umwihariko ku giti cyanjye ni imwe mu nyamaswa nkunda cyane. Nkaba nishimiye kuba nayireba nyegereye kurenza uko nabibonaga ku mashusho cyangwa muri filime. Murabona ko haruguru hariya niho hari nyinshi zubakiye ahantu aho zibera. Murabona ko ni ibintu byiza cyangwa se inyamaswa nziza, nizo wasura ukahava ubonye ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Murabona rero ya nyoni twabonaga hirya yari yatwihishe, noneho tuyibonye igaragara neza kurushaho. Murabona ko ari akanyamaswa keza gafite amabara menshi agiye atandukanye. Hari ukuntu kitwa gutera kitwa African Grey Parrot. Murabona ko rero ni akanyamaswa kari kumwe n'izindi nyamaswa nyinshi zigiye zitandukanye, ariko murabona harimo iyo tuzi yitwa kasuku, ariko itangaje cyane kurushaho n'iriya mubona ifite amabara agiye atandukanye, ifite ukuntu nk'iyirambuye rwose wagira ngo ni nk'akantu k'umutako kari aho ngaho. Murabona rero nizo bita kasuku, ariko atari kasuku media. Hano hejuru gutya nayo niyo iyi ngiyi, iyi niyo bita kasuku, icyo bita umusambi. Umusambi rero hano murabona ni umwe mu kintu gifite icyo gisobanuye cyane mu muco wa Uganda, niyo mpamvu nawo umuntu ashobora kuwutindaho. Reka noneho tubereke aha hantu, ni parike nini cyane. Tugeze hari ikintu bita iyena mu cyongereza cyangwa se impyisi y'ishyamba, imwe mu nyamaswa z'inkazi, inyamaswa twagiye twiga mu bitabo byinshi bitandukanye by'ikinyarwanda. Iyo niyo impyisi. Murabona ko nayo nubwo mbona yaduteye umugongo hariya, ariko ni inyamaswa ifite amateka. Ngira ngo muzi ibyo Bakame yagiye ikorera mu bitabo by'ikinyarwanda, ababisomye murabizi. Nayo iri hano, zigiye zirimo ari nyinshi.
igihe zirimo ari nyinshi, ariko wenda nituza kugaruka itaryamye ndaza kuyibereka kurushaho, ariko nayo iri muri kano gace kandi muri iyi parike ya hano ya muri Entebbe Zoo. Aka gace tugezemo karimo inyamaswa bita rhino cyangwa se imbura mu rurimi rw'ikinyarwanda, murayibona hirya hariya, ariko murabona ahantu irimo iragenda irisha. nayo ni inyamaswa mbona yubakiwe ahantu hanini cyane. ndabona iri kumwe iri yonyine, ariko sinzi niba ibamo hano yonyine byaba bikunda, ashobora kuba harimo n'izindi ingenzi zayo kugira ngo zibe zabasha kororoka. icyo wayibonaho ni uko irimo irarya ibyatsi, ishobora kuba yo ari irya byatsi atari iryanya nk'izindi zose twagiye tubona haruguru. murabona ko rero iyo yubakiye ahantu hanini harenze aho izindi nari bimaze kubona twagiye ducaho haruguru. ni inyamaswa yirebye wabona ituje, ariko uko bigaragara ni inyamaswa y'inkazi, nayo iri mu nyamaswa z'inkazi. murabona rero aha ngaha ni za nyamaswa zifite amabara nk'aya aperi bita zebra, nazo ziba zirimo hariya ubona ari nyinshi, nazo ziri kwirishiriza utwatsi gake gake. urabona bishobora kuba ari inyamahoro ahari, uko mbibona nta mahane nyinshi zigira. hirya yaho nubwo hatagaragara neza, ariko harimo izo bita ihene z'ishyamba, sinzi niba bita isha, ariko nazo ziri hirya, ntabwo ziri kugaragara neza, ariko nazo zirahari muri aka gace. murabona rero hano dukomeje tubona ubwoko butandukanye bw'inyoni. iyo nta nubwo nzi ukuntu yitwa, ariko iri kumwe n'izindi nk'umusambi. nababwiye ko umusambi ufite amateka yihariye mu muco wa Uganda. ubu rero akaba ariho aka gace karimo izindi ngeri zigiye zitandukanye. reka dukomeze no hepfo turebe ibiri uko bimeze, ndakaba bagenda bagezaho amoko agiye atandukanye y'inyamaswa dusangamo hano. agace rero tugezemo ngira ngo ni kamwe mu duce tw'ingenzi mboga nshaka kuba nasura cyangwa se nageramo. ni agace karimo ingagi. usa nk'ushaka kuzitera ibuye mwana. urabona ko zirimo ziratuje, hari izo mbona hariya umfashe tuzuminga hariya, rero muri ziri mu rukundo, sibyo ziri kuganira. burya ibintu byose biba bikaze. fata akariri kereka abantu ko ingagi zikondanira ukuntu ziba zimeze. hakurya naho ndabona hari izindi nyinshi zigiye zitandukanye, bakwereka n'iyi ngiyi iryamye hano hafi y'amazi. urabona ko irikanze irisinziriye, wagira ngo ni umuntu uryamye neza neza. urabona ko rero ni inyamaswa zifite ukuntu zikurura ba mukerarugendo, kandi inyamaswa nziza. igiye ndabona ije gucunga umutekano se wa. ariko ku umuntu azubakiye hari ahantu hari ubwatsi, hariho imigozi zishobora kuba zatemberaho cyangwa zizakiniraho. harimo amazi zishobora kwifashisha. burya amazi nyine nayo aba akeneye kuri buri kinyabuzima cyose. murabona ko rero ni ibintu byiza bigiye bitandukanye. hari umubare muke uri hano, ntuzaje gutemberera hano wasanga izindi zagiye guhigira hirya niyo ntawamenya, ariko urabona ko ari inyamaswa ziteye amatsiko cyangwa se zitangaje uko ziba zibereye. urabona ko ziriya rwose zibereye mu rukundo, niko nabyita. zaje gututa amashuri ngo nazo nka rero turabona tubereka ahantu hagiye hatandukanye. ariko aka ni agace gafite umwihariko kuko ariko gatuyemo izi nyamaswa ubona umuntu yakwita ko ari ingagi, zifite ukuntu ujya kugira isano n'abantu cyangwa se imiterere ijya kumera nk'iy'abantu. zose ni nako zo kuzigaburira.
Nagazaza. Kuja. Mzee. Teka no kanya. Teka karo. Ya dancho yo kama kamilio ko. Kama orai. Kama wa. Nakana ko hivi. Kaya ni hapa. Na akanga hapa. Tuja algo. Ukari kupata nzuri. Ukamukuye. Kaya ko ni karja waga. Mira boss. Arya wa boss wonye. Akoga, uriya musasa wagaze. Umva muchome. Bantu muchome ture muchome. Bantu gachome. Akoga gasasa kayeka. Akoga kazi no gukoma amashi. kazi kwirwanaho Ugiye kuzigaburira ni waba. nyuma yo kureba ahantu inyamaswa bita ingagi ziri no kuzigaburira mubonye ukuntu ziba zibayeho aho imwe nta idashobora kurya igihe inkuru yawe cyangwa se umwami wazo ataragira ikintu afata iyo gitereye akantu bakamwegera ahita agenda kugira ngo areke umwami abanze ari we ugafata kugeza rero hari inyamaswa zitandukanye ariko by'umwihariko icyo mbona cyane umuntu yakwibandaho ni jirafe cyangwa se agasumbashyamba. Murabona ko iyi iri hano hafi yacu, urabona uburyo irya ibyo kurya byayo babishyira hejuru, urabona ko inyamaswa ifite ijosi rirerire cyane. Harimo n'izindi nzego zitandukanye, harimo n'inka, harimo izo bita ihene z'ishyamba n'indi ntari kumenya izina ryayo neza, ariko hirya ziriya jirafe ebyiri nini muri kubona hari n'inyamaswa bita Autriche. Inyoni ni Autriche cyangwa niyo cita sinzi, ni Autriche ngira ngo niyo izi kwiruka cyane, niyo nyamaswa ishobora kuba ifite umuvuduko mwinshi mu kwiruka, nayo iri muri kano gace. Ngira ngo murayireba hirya n'ubu rwose mbona jirafe ikingirije, ariko witegereje neza ushobora kubona munsi y'ijirafe nini ahantu ihagaze tuza kugeza kuba twayibereka kuko ziri kure, birasaba kuzomenga cyane. Akarabona ko ni mu gace kagize iyi zu, urabona ko ni ahantu heza kandi ni pake nini, no kwisura ntabwo bihenze. Nugera Kampala ukagera Entebbe uzabaze iyi zu ahantu iherereye nayo uyisure. Ni ahantu harimo ubwiza nyaburanga bugize Uganda, by'umwihariko aka gace ka Entebbe. Murabona rero ko ari tugezeho harimo inyamaswa iri mu bwoko nayo ijya kumera nk'aho ari ingagi. Ibyo kurya ifite hano irimo irenjoyinga ikintu bita amashu.
urabona ukuntu gafata kagasusura rwose, urabona ko ntawe ugireba. Harimo n'izindi nyinshi cyane, urabona ko inyamaswa imeze nk'iyambaye ingofero, amaso ntiyapfa kuyabona. Hejuru hari izindi ngenzi zayo, ndabona irimo irikinira rwose, iri kwenjoyinga hariya. Indi nayo iri kwenjoyinga ifu, irarisusura nk'irihinga rwose nta kibazo ifite. Nako ni kamwe mu duce umuntu ashobora kuba yatemberamo akabona bimwe mu bigize iyi zoo. Ndabona hirya hari n'ibijumba, yo hejuru kurya ibijumba, yo urumva ko zirira neza, zirya nk'abantu. Aka gace tugezemo rero, ikintu gihari ngiye kubereka, murabona nk'uko muri kubona kuri iyi foto, hari elders tree. Ni igiti ngira ngo murakibona inyuma y'iyi foto. Ni igiti cy'inganzamarumbo cyangwa se kinini cyane, kandi gifite amashami, niba nabyita ko ari amashami agiye atandukanye. Murabona ko uburyo giteyemo ni gutya kugeza mo hariya hejuru. Umwihariko wacyo rero nicyo giti kiri hano gikuze, niba nta bindi bihari, ariko iki ngiki ku cyapa nk'uko mwabisomagaho, iki giti kimaze imyaka irenga 100 giteye hano. Kikabura kiracyatoshye, kimeze neza, nta kibazo kabisa. Ntacyo narebye mbona ku myaka yacyo 100 gifite, ntabwo nacaho ntaberetse ko hari igiti gifite amateka yihariye muri ubu buryo. Aha rero mubona tugeze, hari igice kirimo inyamaswa z'ibikururanda, harimo nk'uko mubireba harimo ibyo twita utunyamasyo. murabona ko ni twinshi. Hano hari ahantu tunywera amazi, hakurya hari ikindi kinini murakibona hirya ahantu kiri. Zimwe mu nyamaswa nazo ziri mu mateka cyangwa se zororerwa hano kugira ngo zigire icyo zisobanura ku mateka by'umwihariko n'umuco bya Uganda. Reka tubereke naho hirya inzoka zihari, turabona tugenda tureba. Twari tumaze kubabwira rero ko tugiye kugira n'icyo kiriho inzoka, turi bubereke. Hano niho hari ijya kuba nk'aho ari nini cyangwa se ari igaragara cyane, ngira ngo ni ubwoko bw'izo bita ubuziramire. Urabona ko uko ziba zubakiye hano, harimo ahantu ziba ziri n'ahantu hari amazi, aho zinywera amazi. Urabona ko n'igiti ziba zishobora kuba zatembereraho. Urabona ko ni bimwe mu bigize iyi parike twaberekaga hano. Aha rero noneho uretse kuba muri ya zoo aho hubakiye, twahasanze ibyo twakwita utunyamasyo. Hano tugeze hanze noneho hari utunini kurushaho. urabona ko noneho ibyo birakuze, ni binini cyane, sinzi nabyo umuntu yabibereka akareba uko biba bihagaze hano. Aha rero naho murareba utunyamaswa tugiye dutandukanye, ariko icyo natubonyeho uretse kuba tumeze gutya nk'uko muri kubireba, ni inyamaswa zizi koga ku rwego rwo hejuru. ngira ngo nikajya mu mazi muri buze kureba ukuntu kinjiramo, uko kagenda. Ni inyamaswa izi koga cyane. Aha tugeze naho rero murabona ko ni mu cyanya cyangwa se ahantu hororewe ingona. murabona uburyo imeze, uburyo iri kureba, uburyo iri kwayura. Hirya hari n'indi nayo yiryamiye rwose, yahwekereye, nta kibazo ifite. ngira ngo ni nayo nini kurenza iyi ngiyi twari tubonye. Aha naho icyo twavuga ni uko ariho hororerwa ingona.
And when you fall, it is a marrow. The bones are good. nyuma rero kuva aho twasuraga inyamaswa ziri mu bwoko bw'ibikururanda tugeze ahangaha hari inzu bita buffalo cyangwa se imbogo nk'uko tuzita mu rurimi rwacu rw'ikinyarwanda. murabona ahantu ziri, umuntu utazizi utabisobanukiwe ntabwo yazitandukanya n'inka zisanzwe tworora. murabona ko ni nk'inka n'ubundi, gusa aho bitandukaniye amahembe yazo yose ateze mu buryo bumwe ariko zirarisha. urabona ko bazishyiriye mu bwatsi zirashoka nk'inka. urabona ko itandukaniro ntabwo ari rinini ku muntu utabimenyereye. ikindi twavuga ni uko ari imwe mu nyamaswa zigira amahane, ngira ngo ababizi bazi ko ziba zimeze. nabo ni hamwe mu gace tugiye gusoreza mu gusura iyi parike yacu. nizere ko mwaryohewe, nizere ko mwishimiye kuba twatembereye muri iyi parike, kandi reka tubwire ngo n'ibindi bizagenda bizaho uko iminsi yisunika. tuba tugira ngo dutegurane mu bigiye bitandukanye. komeza natwe wibuke gukora subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo ujye ubana natwe mu biganiro bigiye bitandukanye.